Uwo ni umunsi wa mbere. Murumva neza ikintu Imana yaremye ku munsi wa mbere. Twumvise ko umunsi wa mbere Imana yaremye umucyo n'umwijima, irangije umucyo iwita amanywa, amanywa iyita umucyo, noneho ijoro iwita umwijima. Uwo ni umunsi wa kangahe? Wa mbere. Noneho tugiye kugera ku munsi wa kabiri. Kaze ku munsi wa kabiri, kamanze nje kureba akazungu, ndaza dukomeze.